akanyange hari sinzi niba ari court nakantu nigeze kumva nkiri umwana mutoya ngo abantu banyangaye ni nkavuga nabi kavuga akavuga mu gifaransa bavuga ngo ngola mu rusanka res c'est comme une fleur sans odeur sinzi nimba kazi ntako nzari kunda kumvisha ati urukundo rutarimo dukare se niki ati rumeze nkuru rabantu dafite impumuro nawe niko ubibona kubera kuko atari ko mbibona kubera iki nyine utabona muri iyo mbonye ufite rutarimo kandi rufite iyo mpumuro gikunde ibintu kanyange yavuze wenda abantu bashobora kuba bahumurirwa bitandukanye Gusa sinzi wenda karesi ushaka kuvuga iyo ari leta kugufata mu ntoki mugatemberana akaba yagufata ku rutugu utwo tuntu tuba turyoshye ukamukuraho akantu ukawamusoma ku itama ku gahanga utwo tuntu tuba ari utuntu niho bitandukanye akanyange wakopa umutipe mukundana inkwano ukabona ni maskini ariko uramukunda kandi cyane nta nkwano ntaki wamukopa oya ya nkwa make nimba ari na make ariko nkamenya ko yakoye nti bakankupa reka se kuki babigize business harije babyita guki ngo nishimwe ngo ndi mubyeyi ariko se twebwe ntago twarezwe ngiye ngiye kijye kicye ndatwe twararezwe rega kuki se twebwe bataza ngo bayatange no muco niko umuco teye rero sinibaza ko ayo mafaranga buze bazaze ngo kuki mwashakanye iyo mugabo yitwa umugabo mugore akitwa umugore nibyicurika tugashaka nuka umugore ange ngo umugabo wawe tuzana none se ikikwita umugore nuko naje kugukwa none si bavuga ngo nishimwe ngo nishimwe ry'ababyeyi none se kubera iki babaje kushima umubyeyi wawe nuko yari nuko yakubyaye yakubyariye yambyariye umukobwa yego yego nese guki utaza ngo ushime umubyeyi wanjye ko yakubyariye umuhungu kandi bitwa ngo uramusabyira mujyanye uramusabye uramujyanye none se kuki barinda gusabisha amafaranga n'uzo ushaka basabisha iki surukundo se agati ya na hantu biri fixed ukora amafaranga ukora batangi yego ni mu muco w'uvuga inka niyo tugiye gusaba bavuga ko ari inka zinga yaciwe ni iki yego none se nyine ni ku muco meze none oya nyine ahantu babisobanurira yuko ba babaje gusa nyine nko nkari nk'imico imwe mu bihugu bimwe na bimwe tuvuge nko mu Buhinde kusanga famiye ya nyose abongo bashatse barazanye umugore muri urugo rwo muri urugo rwo muri urugo rugo niho biha image no mu bindi bihugu nyine okay ani nkaha baje wanyu reka nkubaza akabazo none se ko bavuze ngo uravuze ngo ngo kikugira ngo kingira umugabo nawe kikugira umugore nuko nagukoye sibyo none se kutanze urugero mu Buhinde ko umugore ako umugabo ubwo byaricuritse umugabo yabaye umugore ko umugore ako umugabo ntago bizi ni kabagabo babuze nyine bari kubafa ngo barabuze mu Buhinde kuburyo nyine bahise babicuri kumwe mu mugore undi ari umugabo se ari aba bari kuba booking nyine ngo tazakora ntabwo babyita guko no kubooking ariko ari ntabwo karabaye ngo abagabo ngo ariko mu Rwanda ntabwo ari umukobwa okay tumenyere nyine ko abahungu babaha amafaranga abakobwa sibyo ntabwo ubyumva umukobwa ahaye umuhungu amafaranga none se bitwaye iki nyine nibyo ngiye navugaga aba ariko kubooking nibyo navugaga niba mukundana muri babiri reka nkubaze niba mukundana muri babiri kuki utumva ko niba ayo mafaranga yabuze utakwemera ko mubana kandi mukundana oya byitwa ko bagukopye bagukopye hari ikibazo se bagukopye ariko ukijyanira n'ukunda okay wagendera ubu none ubwo urumva ikintu ntabwo nagendera ubu ntanubwo wakopye ubwo byakubuza kubana na wa wundi ukunda burundu urumva ko wa musore we maskini yagura kugira ngo utsindire akanya wa mukobwa uramwumvishe nigeze mvuga ko namuca miliyoni 10 cyangwa 100 umuhungu ukennye umuhungu ukennye ntago mwabana narangije kubyumva ndabasuhuje yemwe mbahaye nikaze mwese tubana umunsi ku wundi mu biganiro inkuru ndetse na filime tubageza ku bushinde no ko bukeye turi kuri tele ya filime Imvano turi kumwe na Tesi n'umugabo wa Tesi n'utyo gandira kuri uyu munsi Tesi yishaye tari tereka karirebesha kuko araririndura yego meze gute gikundi meze sawa urakomeye cyane igikundi uri umunyi kimubonamo nawe wow kirakunditse birumvikana se umugore yawe uragute cyane
iso nako ngakwita nabi yego te si umeze neza cyane mu minsi yashize twakoze agashot movie kagaragaza uburyo abasore abakobwa bakunda ibintu aho wahisemo umusore udafite twataziriye umukarani cyangwa se umuyede bakuru kaza kuregwa n'abaza ko musoma iki gitandukanye abenshi nabonye bagushimira cyane tiri umukobwa mwiza w'umutima kuba waremeje umuntu nk'uyu nguyu feedback nazira wazibonye gutakire gute nazakire neza kuko nundi niko yabigomba kugenda umuntu agomba gukunda umuntu akwikire yego uriye nibwo wowe cyangwa iriya nirore bagukinishije genda gusa narore bagukinishije genda gusa ariko sibisa neza eh abura miki Habura miki? Eh, yataka hiko. Haburamo. Nyine kuko simamya yuko mu buzima nshagura n'umuntu usa nabi ngo kanya ngo bitemo uwo mwanya ako kanya bije gutya. Subira byinze nako byapfa gukunda. Yego. Ariko nanone nabo nakunda umuntu muri cyama franga. Yego. Ngiye nabaga nsa neza ariko narakaboga. Eh, mu hano arakaboga. So yikundi nawe bemeranya n'abantu bavuga ko love doesn't cost anything. Yeah, of course. Sure. Cyangwa ni defense y'abasore b'abakene. Urukundo ruba mu mutima. Ko arabita defense y'abasore b'abakene. Gutyo rero reka nkubwire. Iyo ukunze umuntu ufite ibyo kurikiye ntago ari ukunze ubukurikiye ibyo afite nyine none se wakunda umuntu ukurikiye ibyo bintu ugasanga no kwisanga rewa mukunze ubwo z'ubuzi kumukunze yabibuze wageze ukamukunda umukunda gute se kugira none se gukunda ni cyo umukunda umuntu mutipe wowe ni imyitwarire n'ibindi bintu bitayi affection kuganira kugira iki bitekerezo guhana umwanya akaguterura akagukisinga n'ibishi bitandukanye bituma ukunda njye rugumana muri wowe sibyo ukurikiye gikundiro first of all umuhuye utagitinga amafaranga ye ugeze usanga ibyo ngibyo yarabifite sibyo ibintu byacu tuba tuganira ntabwo wapfa kubimenya uragiye usanga ibyo nyine umukurikiye amafaranga uragiye usanga nk'ibyo mbimubwiye arabifite niki cyatuma udasteyinga oya waragiye ukurikiye amafaranga n'ubundi okay n'ibindi byose ubya projecting ariko hajemo amafaranga iyo abuze cyane bya bindi bigenda bibura erega ntuzagire ngo uzi bamvu buri ubugiye ukumva ngo uramukunze se buri abantu bibeshye kubera iyo wakurikiye ayo mafaranga ngo ukagira ukamukunda ntabwo ruriya ruba ari urukundo ruvuye ku mutima ahubwo kubera keya guha muri ayo mafaranga hari igihe ukurikira umuntu kubera amafaranga ariko ni handi ntaguhe keya ziye z'ayo mafaranga ariko hari igihe noneho umukunda ukagira n'amahirwe akaguha keya sasa z'ayo mafaranga akagusohokana akaguha izo keya ni iki ariko ntabwo umukunze yego ayo mafaranga aramutse ashize izo keya guhaga ukazibura agiye no kugusoma wagira ngo ni nkuru rugero yego okay gikundi wakwishimira ko mushiki wawe atwarwa n'umusore utazabasha kumutunga beho neza ariko se utazabasha kumutunga niki erega hari umuntu usuzi wavukanye amafaranga kugira rero kureka yabona ariko none se kubera iki reka manze nkubaze kubera iki ureba umuntu ukahita umubonamo vision y'ahazaza wowe uri imana oya nago uri imana none se uwo muntu rero ubuzima bushobora guhinduka ariko tubere kandi cyiza ibyo mufite biragenda none se bangaho uzi batuye none se uvuze ngo reka nagetinge gikundiro mubare mu myaka wenda afite imyaka 18 urabona aracyafite azari ikiri cyaka mubare mu myaka 40 ugahita upfa nko kwa 32 niho baruhiye ubusa kandi ubayeho nawe si kumutwa ari modoka ugakora accident ugakora wariye neza hari umuntu wavuze tuba kugira ngo mbeho imyaka myinshi ndiho nabi nabo mike yambayeho neza none se ubwaje muri icyo cyumweru nawe akahita apfa iki kibazo kirumvikanye birashoboka rega ibintu byose rero we ntukabare accident sibyo ahubwo jyo ugenera icyiza umuntu ashaka uwo mushiki wawe naba yakunze uwo muntu n'uwo muntu koko ukabona ko amukunda uzi ahantu habi yajya uramutse umwohereje ahantu ubona ko icyo gihungu gishobora kuba kimubeshye yego wazajya ureba ukuntu we ukabona ko asa nk'aho yahumwe n'urukundo ariko icyo gihungu ubona cyo gifite izindi gahunda aho ngaho ushobora kumukanira ariko ibintu se ni iki ibintu apfa kuba afite amaboko n'amaguru ibintu biraza yego abakobwa baracyariho bameze nk'akanyange ko muri filime ariko akanyange ko ayizanyira ngo ngo muri filime ibiriho abakobwa b'ubu ni atari
ariko ntago ntago abantu bose rega ari kimwe ntago aburamo abantu bake bagifite uwo mutima akanya nicyo unenga ku basore bubu kintu mbanenga ku buryo binashobotse ubwo gete muhindure bahindura iki ngiki mubare munini wabo Nu, Regândim însă da, nu mande viisul cu noi. Mande vina cu noi. Ugușați cu voi angos, îndi curi băcuri. Oia na, gara va coagă voase, ni majorite. Când am văzut va coagă voase? Majorite care conte. Conte care? Ie, kiriya gihe uburabivuza abantu bagiye kwishaka ko iriya filme ndibuka ubwa mbere byo byari byateguwe n'abadirector abadirector bayiteguye kandi icyo gihe ngewe ngewe ntago natinyaga nyine na kera nari nkiri muto rero umuntu ukiri muto y'ikintu cyose umubwiye aragikora rero ngira gutya aba direct ibyo banditse mpura none nuwo tugiye gukinana nawe utoroshye urumva ufite nawe ubushyuhe turayikina koko umwana ryo ndiyo wangata maze harashya koko yahagaritswe n'ikirono n'ibisomano byinshi iriya filme rero ariko ibyo mwako bijya gusobanura urukundo abantu none bari ukuntu bayakiriye nawe ngira ngo urabize abantu bari bayikunze cyane cyane ku buryo n'indi company wenda ntavuze yari yisigura kubera ko bari bayikunze cyane ariko ahita hazamo ibibazo lockdown nibwo bwa mbere yahisiza bwa mbere ndumva imaze simaze nk'imyaka itatu nibwo yahisiza irangije kuza n'uwo twakinanaga nawe agira ibyago ibintu byagenda neza ahura n'ibibazo turaburana gutyo nyine birangira filme ihagaritswe umushinga we wawusubiramo gukomeza gukina kuriya hari nabwo ukinaga witwa gikundira aya nitwaga Andera Jackson ntago byiboka nimba ari Jackson ni umenya ari Jackson hari ntago umushinga wusubiramo garutse kina kuriya na kina love story nziza rwose kwibyo byo ndabibasha ariko hari bikabije bikabije byo ntapfa gukora yego akanyange hari sinzi niba ari court nakantu nigeze kumva nkiri umwana mutoya ngo abantu banyangaye ni nkavuga nabi kavuga mu gifaransa bavuga ngo l'amour sans caresse c'est comme une fleur sans odeur sinzi niba ukazi ntako nzi ariko ndakumvisha ati urukundo rutarimo dukarese ni iki ati rumeze nk'ururabo rudafite impumuro nawe niko ubibona kubera kuko atari ko mbibona kubera iki nyine utabona muri iyo mbibona ufite rutarimo kandi rufite iyo mpumuro gikunde ibintu kanyange wavuze wenda abantu bashobora kuba bahumurirwa bitandukanye gusa sinzi wenda caresse ushaka kuvuga iyo ari yo twe nyine kubufata mu ntoki mugatemberana akaba yagufata ku rutugu utwo tuntu tuba turyoshye ukamukuraho akantu ukaba wamusoma ku itama ku gahanga utwo tuntu tuba ari utuntu turyoshye ni utwo dukarese nyine twavugaga ariko se mwagenda nk'abasirikare umwe ari hariyo undi ari hariya bite ni ibigize ntago ibyo bintu byo ngibyo byoroshye hari ibyo wambwiye bijyanye n'ibyo nyine bivuga ati umukobwa ntabwo bakire bahaze kure cyane n'iki haravuga ko ari defense zabo siri babakeneye ndakigarukaho cyangwa batarabona amafaranga wowe urabibona muri iyo mbone nawe none se tugendere wenda nko ku muco wa kera
koko umubyeyi yagenda akagusabira bakaguterura utazi n'umuntu mugiye kubana wahagera mukabana kandi rugakomera mukabyara hari ubwo wabaguzi konte yuko ihagaze nibyo rero nge navugaga ko ntago ntago icyambere umuntu abakwiye kureba icyo umuntu kandi umuntu waramukundaga mwabanaga mu rugo ukamukunda cyane mukabana rero ntago uramutse ukurikiye n'umuntu afite amafaranga ajya mu rugo ukamukunda oya kandi ukurikiye ayo mafaranga aho ngaho waza gukurikiye umuntu niho bitandukanye rero yuje ukurikiye ibyo afite bitandukanye n'iyuje ukurikiye uwo muntu rero babaga baje kubaka nyine ntabwo babaga baje kurya niho bitandukanye akanyange wakopa umutipe mukundana inkwano ukabona ni maskin ariko uramukunda kandi cyane nta nkwano ntaki wamukopa oya ya nkwamake nimba ari namake ariko nkamenya ko yakoye nti bakankopa kareka se kugi babigize business harya babyita guki ngo nishimwe ngo ntimubyeye ariko se twebwe ntago twarezwe ngiye kijya cyica natwe twararezwe rega kuki se twebwe bataza ngo bayatange ni umuco ariko umuco uteye rero sinibaza ko ayo mafaranga buze mbaze ngo kuki mwashakanye iyo mugabo yitwa umugabo mugore akitwa umugore nibyicurika tugashaka nuka umugore njye ngo umugabo wawe tuzana none se ikikwita umugore nuko naje kugukwa none si bavuga ngo nishimwe ngo nishimwe ry'ababyeyi none se kubera iki babaje kushima umubyeyi wawe nuko yari nuko yakubyaye yakubyariye yambyariye umukobwa yego yego nese guki utaza gushima umubyeyi wanjye ko yakubyariye umuhungu kandi bitwa ngo uramusabyira mujyanye uramusabye uramujyanye none se guki barinda gusabisha amafaranga n'uso ushaka basabisha iki surukundo se hagati ya nta hantu biri fixed y'ukora amafaranga ukora batanga yego ni mu mucu nduvuga inka niyo tugiye gusaba bavuga ko ari inka zinga yaciwe ni iki yego none se nyine ni ku mucu meze none oya nyine ahantu babisobanurira yuko ba babaje gusa nyine nko nkari nk'imico imwe mu bihugu bimwe na bimwe tuvuge nko mu Buhinde kusanga famiye yanyu yose abongo bashatse barazanye umugore muri urugo rwo muri urugo rwo muri urugo rugo niho biha image no mu bindi bihugu nyine okay ani nkaha baje iwanyu reka nkubaze akabazo none se ko wavuze ngo uravuze ngo ikikugira ngo ukingire umugabo nawe ikikugira umugore nuko nagukoye sibyo none se kutanze urugero mu Buhinde ko umugore ako umugabo ubwo byaricuritse umugabo yabaye umugore ko umugore ako umugabo ntago bizi ni kabagabo babuze nyine bari kubafata ngo barabuze mu buhinde ku buryo nyine bahise babicuri kumwe mu mugore undi abe umugabo se ari aba bari kuba booking nyine ngo batazakora ntabwo babyita gukwa no ku booking ariko ari ntabwo karabaye ngo abagabo ngo ariko mu Rwanda ntabwo umukobwa okay tumenyere nyine ko abahungu babaha amafaranga abakobwa sibyo ntabwo ubyumva umukobwa wahaye umuhungu amafaranga none se bitwaye iki nyine nibyo ngiye navugaga aba ariko ku booking nibyo navugaga Niba mukundana muri babiri reka nkubaze niba mukundana muri babiri kuki utumva ko niba ayo mafaranga yabuze utakwemera ko mubana kandi mukundana oya byitwa ko bagukopye bagukopye hari ikibazo se bagukopye ariko ukijyanira n'ukunda okay wagendera ubu none ubwo urumva ikintu ntabwo nagendera ubu n'ubwo bagukopye ubwo byakubuza kubana na wa wundi ukunda burundu urumva ko wa musore we maskini yagura kugira ngo utsindire akanya wa mukobwa uramwumvishe nigeze mvuga ko namuca miliyoni 10 cyangwa 100 umuhungu ukennye umuhungu ukennye ntago mwabana narangije kubyumva n'ose umuhungu ukennye ntago nta kintu kimwe bafite yashaka icyo gicya kugizana ko n'ubwo ibyo bice abibonye ari ibyo gukora indi mihango wenda imihango yarangiye kuko urabizi barabanza bagakora inama bakagira amafaranga ahubwo wowe kuki ufite regara ahantu byanditse ko mu bukwe bagomba kurya iyo mihango ya mafaranga yo kwikoresha ahubwo yayankwamo tukagenda mu murenge no mu rusengero ntabwo pasi yazakubwira ngo ngo mutamenye amafaranga agomba asezeranya mu murenge ntabwo bazabikubwira ahubwo izo drinks n'ibindi byose bigahagarara ariko yagukoye mwagiye mu murenge no mu rusengero reception ni bwo gushira imbere yego so ubwo mube kuri point y'uyu mukobwa umusore wafite ibihumbi 500 kuri konti byonyire imbere n'inyuma yanga twese byose byavuyemo awe propose ati shiro wanyifite 500 ndahukomo 300 ni urugero aya 200 turakodesha n'imyenda n'iki dukora imihango simbizwe n'ibintu kuno uzakuzakira nta nibifite ha matera
hacyo kurya gihari nta kuntu kuzabaho kandi ndagukunda urankunda muri imihango tubane dukoresha amafaranga mu rugo wacu uzaho kuntu bigenda kwikwiriza naho bigenda muri aya 500 afa gukona none ari je bishobora kuba ari nka sene kwereka umubyeyi kutagenda yibona cyangwa witwaye neza agafatamo make atahungabanya ibyo akagenda kuyako utamugenda mu murenge mwambaye imyenda iciriritse nta kibazo mugahita mugenda mu rusengero pastor akabasezeranya cya padiri bitewe na beliefs sir bitewe na beliefs zanyu then mugahita mugenda kubana mubaza akantu gato ubu wakwishimira ko cyangwa wakwishimira kumva ko abantu bakumvishe ko wakowe ibihumbi 70 nuzo nakwishimira kumva ko bankupye ngaho reka nkubaze zikidene abari ryiza byereka ryishoroka deni rega deni rya miliyoni kumva ngo bakuguze ibihumbi tarukanye na avance mu 70 ibihumbi 70 urumva koko bihura no se ubwo wikopesheje abazayabona akaza kwishyura nacyo bazo yayabonye agenda kongera inkwano ubwo se bakubajije ngo bagukoye angahe bavuga ngo iki babeshye ngo tubyo ndabize barabeshye no se mu kumundi yo bari kuvuga ngo igu 8 inke 12 abafaga aho bishaka bazaze ibyo bintu mwaza mwicara ukabikirira umugabo ati wampoye mu 70 mwisafuriye aho kugira ngo numve ngo barakunkopye iwacu nakumva ko nkoye make barakunkopye se rega ngiye ikintu uzi umucuruzi ukopa mu iduka kuntu babigenze abagitangira business ajyanga ibintu bitamupfiraho ego uko cyahubwa ari bwa gitangira business abahombye bitaye ngo ngo iki abajyanga amenyereza abantu cyangwa ukavuga ngo umuntu akopa abantu yamenyereye ibintu ateza cyamunara n'ibyo bintu biba byenda kuba expired iwacu bagiye ku nkopute expired se ari ubwo ahubwo wowe wabutejwe cyamunara batanze mu 70 sibyo na oya na mwaga niyo cyamunara oya ni kuri make no kugukira bisoko batayo kuri make ibyo batangira buru nibyo bakopa oya nuko n'ubwo baba birambye n'ubuntu n'ubwo gukopa umuntu akopa ikintu gifite agaciro kandi gihenze bakazayigira urumva ariko noneho iyo bageze bakavuga oya ninde aya niyo mfite mfite ibihumbi 70 nk'inzu ngo yayimukopye ni gake bibaho abantu bikopesha inyanya zijana bakikopesha inori utuntu nk'utwo mbabarira urumva cyamunara na ukopa inkwano cyamunara Serawe na niba mugoko kuzamenye ko abo bamurambe. Yendaga kubetse baya. Amafaranga ni ngombwa mu rukundo. Nta ni ngombwa ariko si cyane. Gikundi wowe. Nyina gari first period. Uretse tubanura na buratsana wowe. Urukundo cyakora rutarimo n'amafaranga narwo ntago ruba rwuzuye neza. Amafaranga mvuze ntabwo ari imodoka nziza. Agari kujyanwa muri hoteli nziza cyane ariko kugira ngo muvugane se bwo sama inyago nicyo ni igicere none se umuzamara umwaka utavuze ati byibura niba ari Valentine na mwaka karaho narwo nako karaho na amafaranga eh ubu se hazashira igihe utavuze ati byibura twicara ahantu niyo yaba muri kantine turi ibyo bibiri nayo ni amafaranga nyine hari amafaranga nayo amotiva nyine urukundo kumva ko narwo ruryoshye yego ko bakeneye menshi reba nk'uyu mukobwa kumwitaho aha hari abakenera rero menshi reba umusatsi afite reba makeup afite kandi zigomba guhoraho inzara zigomba gukora agakota agomba kukambara uzamupeverana nayo amafaranga muri kantine kuki se mupevera we kuki atakora akayashaka aha kandi uzabura umugore uzabura umugore bazakutubaze oye njye nibaza ukuntu umuntu yicara ngo umusatsi inzara njyana hariya nicare hariya njye nyicaza hano nguri umwenda urukweto wagira ngo yavunitse amaboko telefone nziza yo gutemberana se wavunitse amaboko ubundi wowe oya rega si ukuvuga kubukunda kuko nawe nagona ureka mbanze ng'urugero ruto gikundiro iyo ari kukwereka ifoto ya seri wamubonye sha ako wamubonye akanya wamubonye do reba imisatsi wowe kuba wambaye neza kuki waba porodiyokuraza ugenda werekana ushobora umuzumingisha urata imisatsi n'ikanzu yambaye neza utarabimuguriye reka nanjye nkubaze
wowe uri atashere wawe muri telefone ibyo ngibyo no wabindate nge se urabona body ye uretse urabona body ye urabimbara urabona body ye ere bagashata ikintu rewe ikintu abayifunze neza wowe kuki uba wamujyanye muri gym cyangwa umuguri riyo sha nge nere hasa abantu muri gym Oya, nerega, nebara tukintu ndikubwira, sibyo ucyumve. Urukundo n'urwa babiri, ntagara urwo umuntu umwe. Icyo yagukorera nawe nicyo wamukorera. Yego. Musharinge mukundane musharinge mwese. Wishaka kuboga mu ruhande rumwe kubera iki? Ibyo byarahindutse nawe. Okay, kandi nyuma y'ibi ngibi byose na nyuma y'ikiganiro ko ndo romantic. Ko ndo romantic. Nibyo bari kwijijisha use ngo simbizi. Umbe. Nibyo bari kwijijisha. Se lo aba kivuga. Naga ntamwohereza ari kumva. Naga ari kwijijisha. Nanye nshobora kuvuga nawe akanyoherereza. Erega ibyo rata byari bya kera kuko umugore yarazanwaga mu rugo imirimo ukaba ari uwo gutunganya abana no gukora imirimo yo mu rugo nta kindi kintu ashinzwe. Ariko ubu ngubu isaha igeze umwe arabyuka undi akabyuka bakajya bose gushakisha bagahurira hagati rero nimugakomeza mu mugiri wa mentalite wumve ko ibintu byose bazabikumenyera kubera iki se birakwiye birakwiye ko bikumenyera byose cyangwa bikwiye gushyira ibintu ntabwo ari byose abanyumva byinshi kuko urumva biragoye kwakwaka wenda ari igihumuro usanga ari mu muryango utifashije cyane umwana w'umukobwa mwiza umusirimu kazi ukeneye gusirimuka cyane biragoye ko mama wawe yagura wigiye 60 biragoye ko yagura inkweto ya 30 biragoye ko yagurana kandi amafaranga ukorera byibura ucuruza imyenda usigarira umuntu agwe inote ya 50 ku kwezi kandi ukeneye gusa neza mu rugoza mu bungana nka gutyo ubundi sitwe ndiye mbyumva ntago abakobwa bakwiye gusaba amafaranga bahungu aba bagomba kuyasaba ababyeyi baburumva ariko nanone abahungu babagomba kubwiriza bakayabaha kuko ntago gikunda bagomba kugenda kwiratana shero batuzumingira kunate neza no kunambaye neza atamuguriye karagakanza urumva nyina bagomba kwibwiza ko na umukobwa yari yisabye muhungu biba bagasuzugura oya nange rega nibyo navugaga niba ubona ko umusatsi we wabaye nabi sibyo ufite ubwo bushobozi kandi ukabona ko we muri ari muri situation mbi atabasha kwikorera umusatsi kubera iki zutabimukorera ibyo babimukorera nizo nzaraye wazimukorera ariko ngiye icyo ndi kurwanya nuko yakumva ko ikintu cyose atuzede ari wowe bireba Okay. Ubwo nashira nyina aze kuza kujya kuncongesha ubwanwa. Yabo kuncongesha. Ubwo gutuma abana bifuza amafaranga mudafite mwe gwese ibyo bishobora kuba bituma abashugadi baba batwara. Nibyo byateye ibigabo rwose bitumire na. Dikundi ubonye sheri wawe uzi ubuzima bayemo uzakaza akora ubuzi wabo. Ukabona ahagaze wigi ya 80 ku mutwe. Nta kintu wigeze umuha nta kazi nta ni wabo ntayo ubizi nyine story urayizi wabyitwaramo gute kuko kandi uhita wumva ukuntu bameze wamunengera iki se gutashuda afite ubwo bushobozi bwo kuyimukorera wakwizera kuki mufite wowe wabyizera kubera ko ashobora kugenda aho ngaho bakabimukorera bagiye guha ariko akaza ni nk'uko umuntu ajya ku kazi aga birashoboka ahubwo wowe ikintu ukora ufata umutima wawe ushyire hano uturishe utuze ibindi bizaba byose uzabitegeye n'umuhamagara kuri we yitinga utuze none urabigenza gute urahita uvuga ngo mwakuvugana na bande na telefone ari kuvugiraho ntuzaho yavuye uraba uri kuburana ibiki uratuza ibyo bintu wabikora akanya nkakora iki nkareka shira wanjye ukajya guhaha oya ntabwo nabikora ni wo mayiterimi wajya guhaha numvisha bivuze Akanyange ugukana urako akamenye. Ariko kandi akavuze ntabwo gatinze. Akanyange. Oya nago nje nabikora serikali. Ndese ufite shiro wowe murakundana. Maskini barakwivuza cyane benshi kandi bagwa amafaranga bagutungira umukunzi arangwa bwa ndiro kujya kumutunga. Njye nyafite. Oya wowe urumukobwa uri smart uri mwiza tipe baragushaka baragushegera ufite amafaranga ariko ufite serikali ushira wikundira sakintu uraho ngaho.
kugenda kwazi n'abantu ni yayi gasa kino rije mushaka gukabye basi se ariko ngofata ubuzima bw'ibiseke bibaho bibaza kino hari giye ubura kazi wenda yarafite akazi akagira none wakakabura kutwa zero kuburyo ndeba nkabona nta n'igihumbi ugi igihumbi se cyakumaze cyakumarira none umuntu nabivuze sha ya yahita mwanga ntabwo nje na mwanga ngo nta kuburyo ngo nta n'igihumbi sha bitumureka pe Ntabwo na mwanga ahubwo nyine najya ngo numve ari ukuntu ushaka kureka gukunda n'umuntu atari kumwanda ahubwo uri kuvuga se nyine ubona completely nakuna zabana nakuna zabana yego aha ngeta nyine umwana nakunda ariko nanone ngetona nakundi ugahita ariko ari ukuntu ubona ukabona ngwero kundi ngubwa bamuretse ngo amugirire mu Kanda afite abamuha miliyoni. Oya, oya arukuntu bona ukabona nyine mwakwiranja mukabaho ariko mukabaho. Ahunge nabona mwanga. Ako se none nakemera ko dupfa twese. Ariko mbona nyine twagerageza kubaho ukuntu tubayeho nako tukabaho nyine tukagerageza. Nabo na mwanga. Kubivuze ko ari stage yageraho ukabwira umusore ati nagukundaga yego ndagukunda kandi niwe uganje gutima. Iyo stage ikamubwira. Rega yugiye ko kwimariya n'umuntu ugomba gutekereza no kubana bawe. Ntose ni mariya n'umuntu. Ni mariya n'umuntu. Nico nange navugaga ka. Umwana wanje. Nange nico navugaga ka. Ndimo ndamwumva kanyange. Ni yakanguje cyane. Baretse musubize. Nico nange kare navugaga nuko mutacyumvise. Ntose wowe kubera iki urema vision y'uwo nguwo. Uyu munsi yakubiswa. Kucyo itumubonana n'imbere hazaza ko nabana bazakubitwa na wagapfa. Ase kankubaze. Sugushaka gupfobya wenda abantu sibyo umuntu ari hariye na mana afite ukazajya kumuhanzi ngabona iki wenda subuni nta gishoro ufite cyangwa wabona nta isamba zagurisha ngazabona igishoro so mu graduating ari kuvuga ngo nzajya kudepoza akazi nta n'ahandi hantu ubona hari possibility yuko bishobora gukunda wowe ntaho ubona oya nyine uko mbibona sibyo ubu ko nterekwa nicare mvuge ngo imana izaturutse igishoro mu ijuru iza kimutereka imbere nyine tayari wisumuremera vision wowe tayari wisumuremera vision ugomba ngomba kureba nk'umuntu ireba iyisi sibyo ureba ingero zose twagiye ducamo ntabo wagiye ubona adafite ibyo byose wavuze ahubwo ari no munsi y'ibyo wowe waruvuze ubona none wowe yarabaye imbobo yararangiye ejo mugahura ari muri Benz nyize ariko kugira ngo yizere biragoye nyine ntago bibaho ariko nze nkubwire se binabaho cyane hari utuntu tubiri tujya tubona yego araka motive arakantu ari kamaze iminsi gacuye ku masatasi y'abantu nyine ngo nyine nimba ari ngo intare akako gato bari kujya kurya intare ubuga habanditseho nyine ngo nutinye ikintu kinini ngo nutinye kugwana ikintu kinini bagatorekana umwanya muto kapfuye ngo yari long motivation gikunda believe muri za motivation zo kuvuga ngo natangiriye kwidi none mfite inkoko ijana nonese nibibaho kwiji warari guza riji ni etage ni iki iryo gisa nushura kuri ayo majya bya etage bari kandi yo bato reka nkubwire reka nkwereke ngiye kuguha urugero si we uri kubona ukabona nta vision nonese wowe wirebye wabona ko nta vision we ku ruhande rwawe cyane rwose mana ryo umuntu agira kwiheba kaniyanga buru nyine mana hamwe nyine nyine urareba uri uwo mutipe we ukabona ko nta vision nawe kireba kabura ariko se uyu nguyu niba mukunda koko wenda yarize cyangwa ku ruhande rwe kuki utakora umufasha nyine nange navuze mbona nange bishoboka mbona nange okay namanda mbaza undi nya afite mbona nange afite izo possibility zeta mwangu nawe nta kintu uru nange nta kindi ro tuza okay tubane tubizi ko dushaka kumara ukwezi nagiye mbitubonye nitubana nk'umugore n'umugabo hazava mu cyazava mu mwana yego umwana azaba ni hava mu mwana njye bonirwa mu jira peri yambaye kabutushuse mu kibuno imbaraga za babiri zirakora reka nkubwire impamvu njyewe mfite ingero wenda nubwo wenda ntashaje ntari mukuru cyane ariko mfite ingero z'abantu benshi yari hasi imbobo cyangwa hari n'abakobwa nabo bacuruza gudutaro ariko ntibiyandarike ubu ngubu basigaye bameze neza hari n'abatipe nabo nzi bari barakubiswe igikundi duhumuka ahubwo mfite wacuruzaga gataro ubu ngubu usigaye muri etaje wenda oya ndabafite kuri kw'Imana ndabafite ufatika none ufite ni izina ry'Imana ndabafite kandi afite umukozi nuko namuvuga nuko namuvuga wenda kumuteka ngiye ntanugaruka nta cyazo duhamya byaciye mu zindira
yarabyutse sanga gatoro kavuyemo buriya ngewe nagwa ningero nagwa ningero sibyo oya nubwo wenda tubatse taje rege taje singombwa ariko mu nzu nziza ari ishoboye nyine afite ibintu bimutunze binamuhagije ngiye mfite ingero nuko wenda ntapfa kwita mbivuga mfite ubuhamya tu bukomeye cyane kandi bwavuyemo ibindi ariko dusubiye ntabwo umuntu acuza agataro ari maskin completely kuko uzana wabuze igiciro cyo gutangiza agataro uzi ko n'imbuto zihenda yabuze igihumbi ari abantu babuze igishoro no reka nkubwire bro ari ibintu kwitiranya umuzunguzo wa 2024 asa nk'umuzunguzo wa 2022 asubundo amugana ntago basa nta nubwo umuzunguzo wa 2024 asa nk'umufite butike muri mwaka ariko banza umbwire ubundi wowe wizeye yewe ako siko nange misubize inyuma amaso momo ni baracuza agatoro nese wizera ko umuntu adakwiye gukunda na maskin no ntago mbyizera umuntu akwiye gukunda n'umuntu bahuza bahuje kabisa imitima yabo ihuye nyine tu hamwe wese wizera iki tuzabana bikunze wizera iki ndakunda manze mu gute wizera iki mu bikise wizera ko utakunda na maskin nje ni mukancanga mujye muvuga ibintu uko bimeze mbira kwa numuhungu udafite ibintu byinshi ariko basa afite duka ari kuvuga maskini ye nje ndumva ari kuvuga umuntu warangije gupfa nizo umuntu oya umuntu ushobora kumara oya oya tubuje umuntu warangije gupfa nese umuntu ushobora kumara ngo icyumweru nta n'igihe umara abona ubwo umuntu ari maskini waraguma maskini ega n'umuntu nyine nta yarangiye uwo nguwo se ubwo wamara iminsi natararya koko ntabwo nawe ubwo umuntu washobora kuguha ikintu cyo kurya ntabwo ari maskini uwo twakundana tujya gushyira mu gaciro umuntu wapfuye aravuga umuntu warangije gupfa oya umuntu ashobora kuguha ikintu cyo kurya ntabwo ari maskini uwo twakundana reka nkubwire ubundi uwo muntu mwahurira cyo ni icyambere abantu bakundana bafite abantu bahuriye ubwo stage uriho ikwemera guhura n'akanyange akakwemera guhura icyambere cy'umuntu umeze gutyo ntibamutumira no mu bukwe mwahurira mu bukwe sibyo icyakabiri ntabwo yatega ngo muhure mu bwiza ariko si ubwo wabona uvuga gutya hano hacitse sibyo hano hacitse hanyuma nawe ukamukomeza uzi ko mwikuraho gutya uravuga urumva nakunukira urumva ikindi ni mwahurira muri kantine ntabwo yabona ayo desa y'amata nawe ntiwajya muri kantine muri alimentation se yaba yageze muri alimentation tujye tuvugisha oke nta kibazo umuhungu ufite utuntu duke nta kibazo kuba nyine ntiwanamukinisha no muri filime ngo mwahurira muri filime oke gusa mu ijambo rimwe iteka urukundo ruratsinda twerekeye muri filime ni filime imvano muhuriramo muri umugore n'umugabo kwa couple y'abana baterana amada bakiri batoya kubw'ubushyuhe bw'imibiri yabo mwamushaka gutanga mesaje yihe mwebwe mbere ku gikundiro buriya mesaje ntabwo yari yinda mesaje icya mbere cyo mesaje ya mbere ni uko nemeye ko twabana mu buzima hari abihakana hari abihakana umukobwa yateye inda ariko ngewe nemeye ko twabana no mu buzima bubi ngewe mbamo iyo niyo mesaje ya mbere iyindi mesaje ya kabiri ni uko nawe yemeye guta ayo ma etaje yabagamo akaza kubana n'uwo yahisemo nibyo twavugaga nyine muri kiriya kiganiro cyose kuri wowe akanyange mesaje yari iri muri iriya role wakinnye muri iyo mvano mesaje ya mbere ni uko nyine iyo ababyeyi batakubaye hafi cyane cyane ku mwana w'umukobwa ushobora guhura n'ibibazo bitandukanye ukaba watwara inda cyangwa ahura n'ibindi bishuko cyangwa ikindi kintu kuko no mu rugo cyane cyane umuntu uba ugomba kuba hafi ni umumama umubyeyi w'umumama no cyane cyane iyo umubyeyi w'umumama atakubaye hafi cyane nyine bigira ingaruka nyinshi ikindi ni uko ntabwo umubyeyi w'umumama ntabwo ababyeyi bose baba bagomba gufata nk'inshuti z'abana babo nabi batazi relationship iri hagati yabo ikindi nanone ni uko bibaho yuko nk'uko yabivuze ushobora kureka ibintu byose ugasanga uwo mwakundanye kandi mukabaho neza wishimye kurusha uko wishimaga uba mu bintu byinshi nyine kuko nta kibazo mugirana yego kera bajyaga bavuga ko abakobwa benshi bakunda gukinisha amafilime babageze udutimba birangira bagumiwe ndetse bakanavuga ko abakobwa bamwe na bamwe bakunda kwambarira cyane abageni nabo birangira bagumiwe urabona ko byaza gukukiramo bakunda gukinisha utere twa n'abasore b'abakene
kazarangira gutyo kanyangewe ntago ufite kareka shiranje ntago ari umukene kandi ufite umukene kaya ntago ateganya tureke nibyo ngibyo ubwo umuntu wizera ibyo ngibyo ntago ari umukristo umuntu wizerera mu bintu nk'ibyo ngibyo ugomba iriya ni filme yego ubwo ibyo ni ibintu bawizeye by'imyuka utamenye ibyo ari byo iriya ni filme kandi ibintu kinye ntago ari uko bisa nawe yego okay nakoze cyane gikundiro n'akanyange kwemera kuganira natwe tukoze ikiganiro cyiza niko mbitekereza jyewe mu maso yanjye cyane yoye cyane kandi mwatanze ibitekerezo benye ko mubyumva kandi ni ibitekerezo ngo bifite kwagura ubwonko bwa benshi barimo urubyiruko cyane cyane kuri seje imwe y'urukundo hari nusanga tubereyeho cyangwa se tujuye kugura urukundo yaburwa Imana dufite ndetse n'uko dukunda n'umunsi w'undi urakunda ugakunda umusore mukabana mukabyara ugakunda umukobwa mukabana mukabyara mukoroka natwe niko twabaye kugura urukundo kwabyeyi bacu ku rukundo rero nuko witwaramo muri ubwo buryo ubitubwiyemo ibintu bakene mu rukundo ariko ibintu sihame mu rukundo nubwo tubikenera ntago byambira kugenda mu modoka nzi kumweshere wanjye nubwo byambira kumujyana Dubai ku mazi nawe nuko ngoko message yanyu yatambutse kandi twabyishimiye cyane twishimiye umwanya wanyu mwaduhaye mu kiganiro twagiranye kugira ngo ijambo rimwe kuri akanyange ageza ku bakunzi ba filime nyarwanda ndetse no kubivara by'umwihariko muri rusange abakunzi ba filime nyarwanda by'umwihariko imvano bajye bakomeza nyine bashyigikire filime nyarwanda kuko njye filime nyine ari abantu bamwe babifata ukundi cyangwa bakaba bashobora gufata umukinnyi wa filime cyangwa ikirara cyangwa ikindi kintu ariko njye abakinnyi ba filime mbageranye n'abakozi b'imana abapasiteri kuko na barabwiriza ni preaching ushobora nko kureba ari nk'ibirihubuye ejo bundi nyine ushobora gukora decision mbi mu buzima bwawe ni mu calculating aho umukobwa bashobora kubaho yajya kubikora agahita avuga akari filime nabonye bigenda utyo se nanjye bimbara agahita bireka rero bajye bakomeza bazishyigikire abanyarwanda muri rusange bazishyigikire kugira ngo abakinnyi ba filime batere imbere filime zitere imbere zigere ku rundi rwego inyigisho babona bakomeze bazibone hanyuma turabakunda yego amena kuri gikundiro nicyo kubwirira abakunzi ba filime nyarwanda kumbe kubona usomana kose gukana uri kongeraho kuko atari gakenewe njye kintu nabwira abakunzi kandi nahoze mbabwira kuva kera nuko natwe tubakunda kandi tubashimira ko bagenda badufasha kuva ku ibara ry'urukundo kuza ku mvano n'izindi zose bagiye batwereka urukundo kubera ko bagiye banatuvugisha buri munsi hari n'ubundi bufasha bajya bagenda baduha natwe tuzajya dukomeza tubaha ibyo bakunda nabo bagiye bakomeza badukunde baturebe uko batureba niko natwe no mu mifuka yacu wa mugani kugira ngo tutazaba maskini imifuka yacu kazajya ikomeza ikajyamo akantu so ndabashimiye cyane akanyange ndetse na gikundiro twabaye mu kiganiro cy'uyu munsi igihe nk'umuyobozi w'ikiganiro Romeo Janvier tugenda tuba munsi ubundi yaba kukarubana TV ndetse no kuri Beola Films bye muhabwe umugisha